ariko bageze kuri bariyeri ngeze kuri bariyeri baravuga bati ntibishoboka ejo satani azararapfuye bageze hari interahamwe ubwo nahise nzamuka nkurugo urugo ndagenda ndaza ubwumva ko icyo gitero cya kabiri cyasanze namaze kugenda ntabwo gisanga ngiye kuzamuka ngo agere ku irembo mwamanika umuhoro kugira ngo bamutinde ariko mwatema bwose ni muri cyo tubanze nyina ntabwo tuzahari ntabwo twica abana tuzahari twabona nyina Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe byiza cyane rero kuri mwese abadukunda ndetse n'abadukurikira ku biganiro byacu tubashimiye cyane muri iki gihe turimo u Rwanda ndetse n'isi yose turi mu bihe bitoroshye cyane ibihe byo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 29 turi kwibuka ariko si ukwibuka gusa ahubwo buri muntu wese buri munyarwanda wese agomba kugendera ku mvugo igira iti twibuke twiyubaka kandi duharanira kugira ngo ibyabaye bitazongera kubaho ukundi muri urwo rwego niyo mpamvu uyu munsi twafashe urugendo rutari utuye cyane tuza ahangaha turi ni mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Nyakariro turi kumwe n'umubyeyi mukuru cyane n'umubyeyi mukuru numwe mu bagizweho ingaruka mu buryo bukomeye cyane na jenoside yakorewe abatutsi niwe tugiye kuganira adusangize ku mateka kandi adusangize no ku buhamya bwe umatuguhaye ikaze maze kuza kongerejwe kugira ngo tuze kuza kukumva neza nubwo imyaka ari myinshi cyane ariko wihangane cyane ko tukurogoye ariko nta kibazo biri buze kugenda neza kugira ngo twese tuze kuganira batangira wibwira wenda n'abantu bagukurikiye amazina yawe by'umwihariko ndi Rusasiye Christiana nkaba cyane na kane uyu munsi ufite imyaka ingahe uyu munsi mfite imyaka 74 ubwo jenoside yabaye muri 94 wari ufite imyaka rero imyaka kubera ko kubera yuko imyaka bagiye basa nk'abayigabanya n'abandahari bakora esansi bakayigabanya ubundi ubusanzwe uko igihe cya kera wenda mu irangamimerere ntabwo byari byoroshye cyane kugira ngo abana bandikwe biragoranye cyane kugira ngo umuntu yari kubasha kumenya imyaka afite iyo wumva utekereza wari ufite icyo gihe yari ingana ngiye numva ntekereza nari mfite iki gihe ubundi imyaka nawe mfite nawe imaze kugera 78 ubundi urebye 78 ariko noneho aho bafatiye bafashe inyuma iba ubu mfite 74 ubu ufite 74 niyo iri mu irangamimerere ngo jenoside yabaye uri umuntu mukuru nawe umuntu mukuru nari umubyeyi kuza ufite inzara zanjye ubwana n'imfite nari umupfakazi mfite imyaka ngo mfite abana bane kuri batanu ufite abana batanu mu gihe cya jenoside jenoside iba wari uherereye hehe aho yagusanze utuye nsanze ndi ahangaha ndi ahangaha uri naho wabaga mu gihe cya jenoside niho nahabaga cyenda kane nari ndi hano mu buryo bugiye butandukanye bavuga ko hari uburyo mu nce zimwe na zimwe jenoside yafashe u Rwanda rwose ariko by'umwihariko hari uduce twagiye tugirwaho ingaruka cyane mu buryo bukomeye harimo za Nyanza ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mu buryo bw'amateka niyo mpamvu wenda natwe twagize amahirwe yo kuba turi ahangaha kugira ngo tuze kuganira ndetse tuganirize n'amateka by'umwihariko ndetse n'uburyo jenoside yakozwe inaha muri uyu murenge wa Nyakariro
byari bimeze bite ku ruhande rwawe ujye kumva ko genocide yatangiye byari bimeze bite dusangize ku buhamya bwawe muri ya 94 uze kuza kudufasha wongererwe gatoya 94 tariki 6 kwa kane yego ni indege yaguye ijoro icyenda kane tariki 6 batwirirwa aho ngaho rero turaraho 94 aca mu gitondo 97 twirirwa hano mu rugo yego bati nta hantu umuntu agomba kuza ni kumwe bwe mwavuga ko nta hantu muri bwo nyine ubwo bavuga muri ya marandi nyine bavuga ngo nta hantu bagomba kujya n'abagome mu ngo ariko icyo gihe 9 ka ubwo kuri izo tariki za 7 ahandi mva ko abantu bapfaga impande n'impande nyine aha ntabwo bwe byagatangiye naha ngaho ubwo 9 98 niho nyine interahamwe zatangiye nyine ziratera yego abacyenda bafatanya akariro baduca abantu nka bararya ku njyewe 98 hari mu gitondo 98 niho igitero cyaje hano nijoro hano mu rugo nubwo kivuye kuri bariyeri yego bariyeri yabaga hehe umugende ni santere icyo gihe wari ukibana n'abana bawe ahangaha ndi kumwe n'abana hano bahaye n'umushyitsi nawe ndi kumwe na musaza wanjye wari uri hano yego n'undi mushyitsi bari bazanye ubwo bazanye ijoro baje mu masaha yasangaye musandiri z'ijoro z'ijoro ariko nasubiye inyuma haba ku manywa uko bakora inama ko baza hano hakaba umuntu umubyeyi witwa Nyandungutse ko harimo na musaza we yego n'izo nterahamwe noneho aza kuza kumbwira ati baraza kukwica nijoro bavuze ko bakwica nijoro saa mbiri z'ijoro baraza gutera hano bakwica arabikubwira umubyeyi wabikubwiye we ntabwo ari interahamwe mu nterahamwe harimo umusaza we harimo umusaza we ubwo niwe wari wabimubwiye yongera uri mukambuguje ubwo baze ubwo baje nijoro ubwo mukambuguje nawe aza kuvuga ati baragutera ubwo yamaze kumenya aho bagambanira bamaze kugambana bati baragutera nijoro saa mbiri z'ijoro ati baraza kukwica saa mbiri ziragera wumva ndacyakubwira noneho haje haza uwitwa Mariya mushiki wa Murumba baza kuza nawe baza ati nyamara urapfa uri Madalina Nyirakigoye ni urumva ko naburiwe kenshi cyane ati nyamara bakwica ubwo urumva ko babaye benshi uwo Nyirandungutse we bamuhindiye ngo ni umusazi ngo arabeshya ubwo bigeze muri ayo masaha nja ku mugabo Yohana yari umusiri responsable yego si Yohana kumva numva ko abantu bari tere kuza kumisha ati genda ajya mu rugo humura nta kiri bube ati nta kiri bube yego ubwo saratinze ndaza ngize hano hakaba hari abantu wari uri hano yego umukozi
avuye mu Rukiga akaba kuba yabaga n'umugabo witwa Nsekuye bamwitaga na Munyimpuza ariko twaduturanye bose barahaguruka dore Manuel Munyembabazi nabo bati si ibintu ntabwo bishoboka barapfute ubwo nari hano nari nahishe inzoga zihari abantu bati turara hano tumenye urupfu rwawe uza gupfa bo ntabwo bari mu bahigwaga ntabwo bari mu bahigwa kandi nabo ntibahigaga icyo gihe aho ngaho baraza munara no hano baraza baturana hano sambiri z'ijoro mfite imbwa ebyiri zari hano ubwo izo nterahamwe nyine baraza nijoro baraza barakinguza bati mukingure turashaka abantu baraha tubajyane kuri bariyeri ubumva ubwo ntibyaje gukunza kuko wunda imbwa twarazihagaritse bazanye n'umuhungu wabaga rimwe na Jane witwaga Jane tugenda kuko yaratubyara umwana muri batesimu atigenda noneho arakingura duhite dutema mu nzu turambitse ntabwo byabaye ibyo uriyo ntabwo byakunze byagenze bite kuri iyo seni barahageze kuri iyo seni barahageze zirahari baciye ku mbwa twarazihamagaye kubera ko twari tuzi ko hari umwana uje mu rugo ariko tutazi bo bikinze ku ubwo habanje kuza umuntu umwe bisanzwe muziranye mwakwita nk'aho ari umuvandimwe noneho ubwo wagakumba ari mu nyimba bazima nweri arahagara ati koko mutera urugo gute ubwo ntibyatinze ati mwanze kugurura ntimugiye no kuri bariyeri none bishoboke yuko tugiye kukurega kwa sponsabure sakujyane ubwo baje kugenda bavuye mu rugo hano ahangaha bati wowe wagumye mu nzu n'abana bawe abana narabafuye barara ku mugabo waruterwa uriya witwa Rwisumbura ubwo nsigara hanjye njyenyine na musaza wanjye niwo mushyitsi wari uhari interahamwe ziva hano mu rugo zitakwishe kubera ubwo buba zitambitse ziragenda aragenda ariko bajya kwa Yohani bajya kwa sponsor aho ngaho agenda ababwira ati bajyana na Gakumba uwo munyawe nyine Manuel ari Munyembabazi barajyana agera nayo tugiye kumva ibyo bababwira ariko abandi ibindi bitero byari byasigaye mu muhanda aho basitori baretse mu muhanda bati Gakumba ajya gukingura hariya ruriya rugo tumwe tutajyamo uraruyobora genda wowe uhakingura bati reka dahari ahantu sinayobora kandi sinkora nawe ntiyakoranaga nabo pe yego ubwo noneho baragiye nuko abana bavuyeyo bavuga ati mugende abaha inzoga uwo mukecuru nzi ko afite inzoga abaha inzoga ubundi mu mwihorere ejo nzamenya ikibazo cye baraje interahamwe ziragaruka ziraza hano n'injoro ziraza arambwira ati sponsor abuze ngo bahe inzoga ndazaba zarabananiye bahe inzoga banywe noneho azamenya ibyawe ejo inzoga barazibahaye barazinywa barataha ariko bageze kuri bariyeri bageze kuri bariyeri baravuga bati ntibishoboka ejo saa tanu azara arapfuye ubwo nguko umuntu abayeho mu gitondo byanga mu nda mu masaa yine cyangwa mu masaa atatu barambwira bagakumva bati rero uwo mugabo nyine ari we Munyembabazi batigerageza biritwara ijoro ariko noneho ntabwo dushobokana nabo barakwica byanze bikunze atubiba ahantu wagana ubwo bakugiraga inama yo guhunga ukareba aho ujya ati ugiye kwiruka kwawe n'abana wenda abana hari ukuntu barokoka
ariko wewe ugiye ubusiye kwanda manuka manutse ngeze mu muhanda ngiye ku mugabo birinari mura n'umudamu wayo nawe wambwiye ko ari we waje kumburira nawe itambwira ati sibu urajya igihe nkivuga haruguru rwo mbona bavuye gusahura amabati bagiye kuva na mabati nyakariro bageze hari nterahamwe ubwo nahise nzamuka nturugo urugo ndagenda ubwo ndagenda njya ku mugabo witwaga Rwisumbura ariko nsubiye inyuma Rwisumbura waraza yicara hano ati humura ntacyo uri bube ariko nsanga byose bishoboka nta kintu ashoboye nta kintu abihumurije ndagenda njyewe umudamu we anshyira mu nzu arakinga noneho nacyo ngezeyo igitero cya kabiri kiba kiraje ubwo mbazi ngo uyu muhungu we umwana numva akantu karanze ntisi aba bana sinzi ubwo uwo mukobwa wanjye Musengimana na nyirarume bari hano ngo igitero kiba kiraje abana umwana aza kubatwara akubitana n'igitero hano abana ariko babanje kuzamuka noneho birukira hamwe ubwo birukiye hamwe n'uwa Munyinkusi uwo mugabo wari utimbereye ngo nsekuye nyine abana iyo bakinina hamwe nta kundi byagenda ntibari bazi kibibukana nabo nuko bameze ngo turajyana baraza bansanga aho ndi tugeze muri iyo nzu igitero kiraza ubwo mva icyo gitero cya kabiri cyasanze namaze kugenda nuko gisanga abana hano sanga umuhungu wanjye rwa kibibi sanga bari aho ubwo akubise hirya no hino burahanyura mushuti we yicaye mu nzu babicaje na nyirarumwe babicaje mu nzu ubwo agiye kuzamuka ngo agere ku irembo umwamanika umuhoro kugira ngo bamutime ariko mwatema bwose nimureke tubanze nyina ntabwo tuzahari ntabwo twica abana tuzahari twabona nyina ariko bavuga ubwo umukobwa wanjye na nyirarume barabakubita ibibatiriya by'imihoro barabakubita umwana araza arambwira ageze aho ndi Musengimana na Viana bamaze kubica kumva ko yabonaga bakubita imihoro kumva ko bakihumeka ntabwo yaraze ibyo aribyo turagenda tujya muri iyo nzu bitinzeho gato bakurikira ahandi abana banyuze bagera kuri uwo mugabo asanga nawe arahageze nafata umuhoro w'iti umaze kwica abo kwa gatemane ntabwo abana bacu mu bice twebwe natwe turafata umuhoro gutemane bagiye gutema mu mwana w'umugabo Silivere wa Karima bagira ngo ni bakibi babonye ubwo mugabo arabamagirira ubwo aba baramuretse ubwo mu masaha makeya amaze ahageze ahise ababwira ati rero n'ubundi twarwanye ariko noneho ati baravuga bati ni Senegal yavuze ko yageze saa tanu z'ijoro ugihariye ubwo baraza ati vamo n'ubundi twarwanye ubusa barakwica reba ko bavamo nibaza baraza interahamwe irazi iyo nterahamwe nyine yavuga ko ariyo musaza w'abanyandungutse ngo baza bakurikiye nibo yirukanye ubwo natwe twahise tuva muri iyo nzu turagenda hari umuntu twahaye inka ngo naho nirukirayo genda badukingurira badushyira mu nzu ubwo turaraho ngaho turara k'uwo mugabo twahaye inka nako kana kwa muturanyi wanjye wumva ko ikari kazi uri bupfe n'uri bukire ubwo tumaze bigeze nijoro baje umukecuru nyirabuhene bamusanze aho yahungiye bamwiciye
bamwishe gute ubwo nyine nanjye ni amakuru numvaga ubwo bene urugo bavuga bati bamaze kumwica natwe baramwishe arapfa nyine ubwo bati nawe rero ntabwo tukurekera hano nawe nibaza baradusenyera barakwicana natwe nta kundi ubwo nahise mvamo njya mu ishyamba yarimo ibisitariya byinshi rwo kwa peni na hariya ngo tujyamo n'abana mu ishyamba ariko rwa kiyo ubwo twamaze gutandukana aragenda yiruka mu ntuza aho ngaho atorogwa n'umugabo nta mpaka aje kureba baza gushakisha ngo bari bati yaba yapfuye tumushyingure ubwo bamara kubara perezida bamenya aho ndi undi aho ngaho kwa Matias mushakishe nimumubona umugabo nta mpaka ati mumuzane iwanjye ariho aba nibyatinze bwamaze kwira niriwe muri izo ntusu n'abana ngo nawe mfite undi mwana nyine ndera ariko ubwo uwo mukobwa wanjye ntitwari kumwe na musaza we ubwo igitero cyaraje ngo nakomeje ndagenda ariko igitero kije cyasahuye inka amatungo yose kirajyana ibintu byose kirajyana amabati birasenya aharinze eshatu aho hari inzu n'ahari inzu n'ahari hari indi kuko nayo nyivugurura yari yubakishije ibiti nshaka kuyivugurura nayo nashyizeho amabati nshaka kuyivugurura ngo nubake ibintu bishya wenda njye gishyiramo n'abakozi iyo ngiyo ibyo bashoboye gukuraho inzugi n'amadirishya amadirishya barajyana inzugi barazijyana ubwo ntibyagutinzeho muri uwo mugoroba naragarutse turazi uko bakanshakishije banjyana kuri uwo mugabo nta mpaka aba ariho njya n'abana ariko aha hari harangije gusenya ibintu byose byari byagiye icyo gitero ubu cyaje hano kijya no kwa Yozefu ubwo cyamenyesheje nyine Helena urupfu rwe rwaje kuza kubera muri Kanombe mu Kicukiro ariko ku izo tariki zose abavaga hano bajyaga kwa Helena ubwo muri icyo gihe hose niho igitero cyavuga niho kijya kwa Helena cyakoze kwa Helena niko cyakoze hano ubwo icyo ni icya kabiri cya nijoro cyaragiye haza icya kabiri mu gitondo ariko cyose ari poroto bose bafitanye ubwo nabaye rero kwa Namaka aho ngaho nahamaze icyumweru ubwo nta bitero byahaje cyangwa nta makuru ugeze bamenya ko ariho wagiye ngo kwa Namaka barazaga batekaga ko mpari ariko noneho baza kubura agashweshwe ubwo mba mu nzu ye nubwo nabaga mu nzu ye ibitero bikagenda nyine iyo bijya hose ariko njye nkaba mu nzu ntibamenye ko mpari ko bateraniraga hariya mu ikoni bagenda kwa Ntampaka ubwo cyaje kuba hari umwana wanjye waje kuzamuka nshakisha ati dore bato wa mwana wo kwa Kanaka aracyariho ubwo nyine nawe umusaza ati reka da timukareke kagende kajye mu kagiye adabaza ati mama arahari ati ntawuhari bati mukareke akazicwa n'abandi ibitoki umwana araza urabana abwira ati namuherekeje yaragiye yaba baramutsinze mu bugesi asimbizi ariko nari mu nzu ye ubwo rero aragenda ubwo muri make n'umwana we waje kujya mu ntuza agendaga bamuporotoje bamujyana ubwo we yaje kujya mu bitero ariko kubera ko ryari itegeko uwo muhungu we yaranafungurwa ari rega ibyasahuye nyine babona mu mwana w'umusore baramujyanaga nyine bakamukoresha ibyo bashatse ubwo rero mbaho ngaho nkuta nzije barahunga nanjye ndahunga ubwo njya sa Kicukiro hose ngenda nibuka ndavuga noneho ngiye ubwo ngenda ndagendana n'abandi ariko nagendaga
ndi hejuru nifuze ingahe ubwa nisasu nkiyo bantu bamuye naryo cyangwa urumva kugisi nuko nabayeho nsije hano nahuye nazo ariko dusubira inyuma uwo mushyitsi wari uri hano baje kumwica icyo hehe baramwishe bamwicinzira kuko n'umurambo waje kuboneka basumura abo bana bawe nabo numva ntabwo mwari kumwe kada bamwe babo twagendaga dutandukana ntabwo twabaga umuntu nabanaga nawe n'umwana muto wabuturanye nabanaga nawe batararaga bagacukwabo nanjye nkacukwanjye ukuntu twabayeho mwese mwaje kurokoka waje kurokoka kereka nyuma nyuma umwana we w'umukobwa yaje gusa nk'ubugambanirwa bamwica kuko niwe wari wabonye amakuru menshi avuga ati azasobanura amakuru kuko ibyo ntabonye nyine niwe wabibonye aje kumwica afite imyaka 25 yarozwe ariko ariko ntasiriza n'icyo gihe 94 inkotanyi mwahungiye hehe mu ngero rwo guhunga rwayinze gute kugaruka nagiye nanone ngenda nka mbese ahantu nageze hose nazengurutse hose yewe nageze nahitwa Inyanza abantu usa mu nzara ko hose nagendaga nihishahisha ariko kubera Imana ngeze amasaha ngo nta kindi nashoboye ni Imana yagendaga impisha ariko nagenze urugendo rwinshi nazengurutse ahantu henshi nzi ko nta handi nageze ariko nazengurutse ahantu henshi rero amahoro aje ubwo niho nagarutse mu rugo hano ibinzu bapfuye kubabata bajyanye amabati bajyanye ibintu byose barongera barasubisubiranya bashyiramo ashyira aho ngaho ukuntu nabayeho ndashimira Imana rwose rwose ndashimiye Leta ko yatumye twongera guhumeka umwuka bazima igituma nayishimira cyane ntacyo itadukoreye itadukoreye rwose tukavurwa ubwo nabonye n'inka ntacyo itadukoreye ntabwo nari nzi ko nzabona umwuzukuru ngo mbone umwuzukuruza ariko ndashima Leta ya Repubulika ko rwa Kagame rwose ko ari rwo rwatumye ngera kuri izo ntera ubu ngubu ntacyo mba nabonye ubu nabonye akuzukuru urumva nakuzukuruza rwose ndashima kuba ndi hano kandi nkashimira n'ubumwe n'ubwiyunge nkashima n'uko abakoze n'amarorerwa tugomba kongera tugahura tukavugana rwose muri kiriya gihe yaba ari satani yari abateye hari abana bateye nyine bateye batazi ibyo bakora kuko buriya njyewe 95 nari ndiho nari nzi ibyo yabaye ariko ibyabaye ubu ngubu ntabwo ari kimwe hari ibyo abana b'u Rwanda babaruha mu bibi umuntu wa kera wari ukuze ntabwo yagiye muri ibintu kereka bari basanzwe ari nk'ibijura ari nk'ibisambo ariko bagabura abana babatereje abandi babatereza bagenzi babo n'ibitari ngombwa kubitero byanjye baturutse kuri ni abana twari bari barerezwe n'iki mbese barimo hariho rwose amahirwe nagize nta hantu ntazengurutse ari Kicukiro nagiye nta hantu ntazengurutse ariko Imana yakomeje irandinda uretse uwo mubyeyi bahitanye kuko njye ntacyo natanze kuba narasigaye icyo nshimira rero iyi Leta ntabwo rwose ibyabaye ntibizongere urubyiruko rukuru ubu rwumvikane rurebane nta kurira ngo umuntu ntabwo yiremye niba se y'inzobe ntabwo ari wiremye yaba ari iby'umuyumbu ntabwo ari wiremye ariko umuntu ntakareba irundi ngo arareshya atya yaba mugufi se wiremye yaba muremure se wiremye rwose ndabishima ndashima njyewe rwose aho ndahangaha byiza cyane murakoze kandi dushimira n'abantu babanye natwe muri ubu buhamya mama wacu arakoze cyane kandi atugira inama nk'urubyiruko kwirinda amacakubiri kuko umuntu ntabwo ari uhitamo ukavuga yashwe n'Imana
ni Imana rwose bazi kandi buri muntu wese afite uburenganzira bwo kubaho bwo kubaho ko Imana iba yaramuzanye ku isi kandi afite impamvu yo kubaho. Reka tugushimira cyane ku bw'umwanya waduhaye ukaduha ubuhamya bwawe kandi turushaho kubakomeza muri ibihe bitoroshye cyane. Ntabwo ari ibihe byoroshye, ariko icyo dushishikariza abantu bose ni ukwirinda amacakubiri, kwihangana, kwirinda ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Niyo wumvise umuntu avuga ngo Jenoside ntiyabayeho kandi abuze ibyabaye birakomeye, biriya rero buriya bishyiraho bidukoma. Ubundi ntakwiye gupfobya ibintu kandi uziko byabayeho, ko byarabaye ahubwo tubyirinde bye kuzongera. Ababibonesheje amaso n'urubyiruko rubyiruka rurabyumva, murigishwa mu mashuri mukabyumva, mu bitabo mugasoma, kuko biriya bintu ntibizongere kugaruka ukundi. Ku rubyiruko, ku bakiri abasaza n'abakecuru bakiriho, biriya bintu ntibizagaruke, bizongere kugaruka rwose ngo biteshe abantu nk'aho bagatembere. Urabona ubu umwana wese ariga uko ashatse, arakora hirya no hino, ishuri ririho baraguha, ukagenda mu mahanga ukiga. Ariko muri kiriya gihe nta muntu wagendaga, kwari ukuturanya hakagenda amanota bakayakwambura bakayahundika. Nk'ubwo wajya mu ishuri ugakubitwa ntacyo wakoze. Urumva byabayeho, ibintu byabayeho, byabaye ingaruka ku bantu, ariko byari byarashyizwe ku murongo. Byari ku murongo, ibintu byari byarateguwe, na leta yari iriho yateranyije abantu ahantu bari bamwe, ariko leta yari iriho niyo yabaye gatanya mu bantu. Yego, reka dusoze ikiganiro cyacu rero. Nizeye ko mumeze neza mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro, kandi tubashishikarize kugira ngo mwirinde mwese, umunyarwanda wese ahava akagera, wirinde ipfobya rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Kandi nk'urubyiruko, by'umwihariko abantu bose bakwiye gutanga amakuru, buri mwese agatanga amakuru aho yumva ibibazo runaka, kugira ngo hatagira umwe cyangwa se undi utera ibintu nk'ibyo ngibyo mu bantu, kugira ngo twirinde ko Jenoside yazongera kubaho muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka tubashimire cyane, dushimire n'umubyeyi wemeye kuganira natwe ku buhamya. Tuzagenda turushaho gukomeza kubana, turabakunda cyane. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.